Turasuje cyane bakunzi ba Yago TV show aho muri hatandukanye uwo mubona kuri screen zanyu ni Mugisha Samuel uyu nguye atwaye Tour du Rwanda 2018 Mugisha bimeze bite ni sava amakuru yawe ni meza tugusanze hangaha uri muri tegura kwerekereza ku kibuga cy'indege Kanombe urugendo ugiyemo n'uwerekeje hehe ngiye mu gihugu cy'u Faransa ngiye gura na equipe na sinye amasezerano yego hari harabaye ikibazo cy'uko ingendo bazihagaritse uyu munsi bazisubukuye nagize amahirwe yo kuba ngiye gura nawe Ekipe rwose nyigiye kingana iki? Naye nayise nyigiye cy'umwaka ariko kubera tutabonye amarushanwa cyane ibyo nabyo bizaba ibiganiro turebe ko hari ikizakorwa ku buryo twagumana umwaka utaha. Ubwo ni iyihe? Ni RMP. RMP. Ni ekipe imeze ite mu bijyanye no kunyonga igare. Ni ekipe nta makuru yayo mfite ahagije cyane ariko iri mu cyiciro cya kabiri nubwo ko ibyinshi ndaza kubimenya ngezeyo then ariko ntago iri hasi cyane ubu ngubu rero wabarizwaga hehe hano mu gihugu cy'u Rwanda hari ekipe wari urimo wenda wakoreraga mu mwitozo dore ko korona yazambije ibintu byinshi wari uri hehe ubu ngubu narindi nta ekipe nari mfite ariko nitozanyaga na Benediction kuko ni ekipe nakuriyemo ni ekipe ya ndeze urumva iyo ndi mu Rwanda hanini niyo mfite ekipe hanze nkaza mu Rwanda njya njya kubonana nabo kuko ni abavandimwe Corona ni ibihe bintu yasubije inyuma byawe Corona navuga ko nuko tutabonye amarushanwa menshi kuko amarushanwa aradufasha tukigaragaza tukaba twabona n'ama ekipe urumva rero uyu mwaka ntago twabonye ayo marushanwa nizo mbogamizi zabaye wenda nge nago nabyita imbogamizi ako nk'abagenzi banjye badafite ama ekipe urumva byarababogamiye cyane amwe mu maturunwa witabiriye na yahe nitabiriye la tropicale na amisa bongo nitabira na ravinia ni tour de france yabana na marushanwa menshi cyane na kine hanyuma uyu munsi werekeje mu bufaransa kuki ariho wenda wahisemo kuba washaka ekipe tuzi tour de france ni tour ikomeye cyane niba ndi bivuge mu kinyarwanda gute ni Tour de France nyine ikomeye ku rwego mpuzamahanga nicyo cyagukururiye kujya mu Bufaransa cyangwa hari n'ahandi waba ufite intumbero zo kuzagera nari maze imyaka itatu nyina mu gihugu cy'Ubutaliyani urumva rero amasezerano turayasoza ararangira ngira amahirwe yo kuba nabona ekipe mu Bufaransa urumva nabyo byari intambwe nziza ku ruhande rwanjye kuko hari ama ekipe menshi nkeka ko nibigenda neza nzahakura ekipe ikina Tour de France tukabonamo umunyarwanda hanyuma muri tour wakoreraga aho ngaho mu Butaliyani tour de ubwo ni do Italy ama tour menshi aratandukanye ariko nabaga mu Butaliyani tour d'Italie bayita Giro d'Italian yo nago d'Italian Giro d'Italian ako yo nago nagize amahirwe yo kuyikina kuko ni mu ma ekipe ari mu cyiciro cya mbere ama ibihe wagiriye mu Butaliyani ni bihe ibyo wibuka ni byinshi ariko byose ni byiza kuko nagiriye ubuzima bwiza nk'ubuhe wasangiza umunyarwanda kuri cyo yagotivisho kano kanya kuko bwangize mugisha mugisha kuko nakinye Tour du Rwanda ya mbere aba ari cyo kima amahirwe yo kujya kuba mu Butaliyani nditoza nkura y'imyitozo ituma ntwara Tour du Rwanda ya 2018 urumva rero hambere heza cyane intumbero ufite ku munsi wa none nka Mugisha Samuel wegukanye Tour du Rwanda 2018 ni iyihe
numbero mfite nuko mu Bufaransa ngiye nagiye nyine ko ngiye kubanda umunyarwanda ukina hanze nuko njanye intego yo kuvuga ko ngomba gukora cyane nkagira amahirwe yo kuzakina Tour de France. Duherukana mu kiganiro twize kugirana murimo gusinyana amasezerano na ni harya ni yihe ni Corino. Corino eh duherukana musinyana na Corino wowe na ni Harirwe Joseph. Eh Harirwe Joseph musinya bigeze he amasezerano mwasinyana na Corino? Yararangiye nuko hajemo ibintu bya corona ariko nyeka ko wenda nyuma tuzagirana ibiganiro batwongeza amasezerano tugakomeza tugakorana. Tunerukana kiriya gihe nta mukunzi ufite ubu yarabonetse mu gisha wapi nta mukunzi ufite urasha ntabwo aya ntabwo yari yaboneka ariko umufite wandagira cyangwa wabengutse hari hakurya ariko n'uriya mwana ni fresh ariko ubu ngubu nta mukunzi mfite ariko bizaza igihe ntabwo cyari cyagera. Yego, harya ubu umaze kugira imyaka ingahe Samuel? 22. Hanyuma ku myaka 22 anabonetse se ubwo ubundi byaba bimeze gute ugiye mu Bufaransa kandi ibyo byose wenda yaba ari n'umunyarwandakazi ubwo se waba umwitaho? Namwitaho kuko byose birashoboka aramutse abonetse twakundana bisanzwe byaterwa agomba kuba nkunda nanjye mukunda urumva nazaba ngiye nzagaruka. Ese ntabwo kwandikira bagira bati aya ntabwo aya mugisha ntukabeshya ariko wapi ntabwo sore narumbika nkawe kweri umusportive ntabwo ariko buriya bazaza hanyuma rero tugana ku musozo uyu munsi ugiye uhagarariye igihugu cy'u Rwanda ugiye mu Bufaransa hari ibyo ujyanye mu mutwe wawe? Ibyo njyanye nuko ngomba gukora cyane nkakomeza guhagararira igihugu cyanjye bakamenya ko nturuka mu Rwanda kandi intego nyamukuru nuko nshaka kuzaba umunyarwanda wa mbere uzakina Tour de France. Ababyeyi bawe inshuti n'abavandimwe n'icyo bababwira? Babwira ko bakomeze banshyigikire nk'ibisanzwe nkuko basanzwe babikora kandi n'amasengesho yabo nanjye nzakora ibishoboka byose nkomeze mbashimishe. Hanyuma rero muri plan iyo umuntu arimo guplaninga ibijyanye wenda n'akazi ntabwo ajya ashyiramo ibintu by'uburwayi ntabwo ajya ashyiramo ibintu by'imibereho mibi ugeze nka hari ibintu bihe bigahinduka byaba bihindutse ubwo nabyakira gutyo wabyitwaramo ute rero? Byaterwa na situation y'ukuntu imeze ariko nyeka ko buri muntu wese arabiteganya ibyiza n'ibibi ariko biramutse bibaye muri icyo gihe n'igihe bibaye nagerageza kureba uko mbyitwaramo. Ugeze hari ekipe nimubuze nkuko kukugiye mu biganiro ubu ngubu? Oya, ibiganiro narabisoje na kontra ndayifite. Urayifite? Ngiye gukina imikino imwe n'imwe kuko uyu munsi bafunguye imikino. Imikino yo kunyonga igare? Hanyuma ubwo ngubwo n'ibijyanye n'amafaranga rero bamaze kukwishyura? Baranyishyuye. Igihe kingana gute? Umwaka. Umwaka wose ni umwaka mbakinira. Arafatika? Arafatika. Arafatika ku buryo ushobora kuremera? Yago. Nari wamuremera? Urabyemeye se? Sana. Urabyemeye kuri kamera? Urabyemeye ariko turabikora nyuma ya kamera leta? Uburemere Yago TV se? Nawe uzagaruka kuri kubabwira. Hanyuma reka dusoze gutya ntekereza ko abanyarwanda bakurikiye Yago TV show bamaze kubyumva ko Mugisha Samuel yerekeje mu gihugu cy'u Bufaransa amasengesho abe hafi aho ngaho ndagira ngo ugire ijambo ugenera mama wawe. Mama nta muri hangana ntago mufite ariko ahari ndabizi ko nawe yishimye ko ndimo nditwara neza ntago nzamutenguha. Ijambo wagenera papa wawe? Na papa nawe ari ku kazi ntago ari mu Rwanda ariko nawe ndabizi ko ahari akomeza avuga ko ngomba kwitwara kigabo namusezeranya ko nzabyitwaramo neza. Ijambo wagenera abavandimwe bawe? Basigara amahoro nawe nabamenyesha ko ngiye kugenda nk'umuntu w'umugabo. Ijambo noneho wagenera bagenzi bawe mukinana musanzwe mukora uno mwuga wo kunyonga igare? Nababwira ko bagakomeza bagashyiramo imbaraga burya iyo utababaye ntabwo ugera ku cyo ushaka. Cya mbere ni intego na discipline, ibyiza biri imbere. Ijambo wagenera coach we none usigaye hano mu gihugu cy'u Rwanda? Coach akomeze ndamushimira kuko ibyo mfite byose niwe nabikuyeho. Kandi n'ubu ngubu aracyamfite nubwo ntari umunyarwanda nyinira ekipe y'umunyarwanda ariko ubu ngubu aracyamfite namubwira ko ndamushimira cyane nawe akomeze ambe hafi. Ubutumwa wagenera abanyarwanda muri rusange?
bose ndabizi ko bakunda amagare bakomeze batube hafi kandi tubizeza ko n'umwaka utaha dushobora kuba insinzi. Okay. Reka dushimire cyane wakoze kuganira natwe kandi dushimire na coach wawe wemeye kuduha umwanya tukaganira nawe. Sawa murakoze cyane namwe.